Ariko muhungu wanjye uzi kwenga pe, cyo nagukundiye. Nawe se urabizi? Ese ndabizi, mwana, nawe ndumva mbese ni uburyohe. Uzi ko wagira ngo yenzwe nabo abantu bengeraga wa mugabo wengaga imisozi ibihumbi mwa. Ari wo ngunda. Uwo nguwo man, ariko warebye ukundi niba ari kariya gafiya twavanzemo, ariko sha simbizi pe, ni uburyohe. Tukoze wari uzi kukimanura mwa. Buriya hagize umuntu uza kuvumba, uzi ibyo namukorera? Mukorera ibiki se wa mugabo? Namubwiza ukuri, kuko izi nzoga zaratuvunye. Byihorere sha, uzi ko cyagihe nari ndi kwenga ngakubita umutwe ku nzu sha. Kujya kuba muremure nabyo ni bibi. Sha, ni bibi mwana, none uzi dore igitoki cyo nakuye ku kabasare sha. Ariko cyari cyakwemeje. Ceceka, ariko nyiracyo yararanyice yamfata. Ariko sha, izi joro nabitoze ngiye kukireba. Ka gacamakoma uzagatera nk'umusumari gwa 17. Ayi ayiwe, ntabwo uzi amakuru, kaheze mu makoma hejuru. Ni ngo tujye kukamanura. Wumva se, iyo tuzajya kukamanura, ay, ko nyiraho ayo twica, hanze nkwe manze nkwe. Tuzagura kandi sha. Utazaba imbwa ngo nabigizemo uruhare. Ah, hambaye gatatu. Ewa. Ariko reka kunywa ngo urasubizamo mwa, kugira ngo unashiremo na pose. Ariko karengetse mwa. Nawe kukumva ute se? Ewa, ngayo nguko rero, ngo haje umuvunzi ngo bamuvunira mu mavi. Ibyo bamukorera ndabizi, barahumurirwaga mu kanya urababona hano bazaga nk'imisuha. Ako siko nzi ko ukundaga umuziki, ntibaza bari ngo gufite bafite nk'ikiradiyo. Nubapfa imbuwe muri harimo imbetezi, nizo nobaha rwose, hari akindi nobaha. Ewana, ndakwemeraga nibura warazikamuye uzimaramo. Nda zose umva ni ngizi ngoko, ariko ndazibaha. Ewana, ewana, ndaba ndareba nimba barazirya. Ndangiye kujya mu kizungerezi. Shaka iradiyo se nkukeze. Rero sogokuru, ngutera agashyi, muri iyi minsi mperutse kubona umuhungu wawe yikoreye igitoki. Vugisha ukuri, kubanza ahishije. Ubu ngubu sogokuru rero. Nibutse ko ejo yakana ngo nzaze kumufunga. Buri bwo ushobora gusanga habonetse umwenya. Tujyeyo rero. Kandi tugomba guriya mwenya tugomba kugunyinyira. Tujye kunywa kwa nzoga. Twewe guca abasangirangendo bacu bagomba kujya. Nyine mberekeza tujye kuyinywa, sha muhungu wanjye. Umva, reka nza tugenda turebe guriya mwenya, ari ushobora gusanga gwahiye, kuko ejo hashize nahuye n'abantu bari kuvuga ngo bashobora kujya gusengera kwa Nzigi, ushobora gusanga yari yahiye, kuko no mu gitondo nahuye n'abasengezi bikoreye bikoreye inzoga. Inzoga. Reka mfate inaga yanjye, akundaga imiziki ng'ifuku. Ndabizi. Twamucurangira noneho azize inzoga nyinshi, tunywe dusinde. Azabimbwa. We numara gukubitamo umuziki. N'umupanga gwanjye kuba tutabwije, akundaga umuziki ng'ifuku, noneho rero turamucurangira yishime abyine, natwe turi kunywa turayi gutomera. Guta nitugarayo, uriya muhungu nzi yuko akundaga umuziki, ureba ugera atangira kubita kiro wa nzenze. Umva, tugenda ahubwo itarashira. Nzinda. Yola. Uyu munsi uri kubona uriramwa. Mwaramutse. Man, uyu munsi ni danger kweri, ngende kwibaza ahantu turajya kwiririza none kweri, ngewe none nta n'igiceri cyo kwiyogoshesha n'ubu bwanwa mfite, ubwanwa bunyereyeho, umusatsi ndi wareba, ariko noneho man, uyu munsi turajya kwibahe kugira ngo tubone icupa rya gasigisira? Kuba namejeje ubwanwa nabi si wagira bwameze ku rutare sabyo munsi, ariko hari igihe numvise nko kwa Nzigi nkuhahiye inzoga. Hasi n'umuzungu umwana turamujyana kuvumba ba. None se ubushumerega bwaraje? Mana, ujya ukabasha. N'umuzungu nawe yanamenya n'ikinyarwanda. Ujya ukabasha akayogaho. Ndakabashe man, ko muri iyi minsi ubushomeri bwatumye dukwamira ku kabaraza. Nibyo rwose, umuntu aba yabobayitse ba. Ewana, niko state zitwaye tu. None se buriya koko man, buriya umaze igihe kingana iki hano mu Rwanda ku buryo uzi ikinyarwanda bigize? Buriya nari nzi ko utari bwumve ibyo mvuze. Man, ntabwo twakwirirwa ku gatara, ahubwo tuguma aha ngaha dutegereze umuntu tujyane mu ngara. Uko bimeze turategereza bano bavuye bacu barebe ngo tujyane. Kabisa, kuko ndumva rwose ibintu byanze kabisa. Yabuze n'aho yibavuka wanaye. Urabona atari ikibazo? Ni ikibazo, dutegereze wenda turebe ko turi bubone, kandi nibyanga twikara umenye. Ni ukwikarama nk'abasi. This Bros Music. It's Gina Trump. Munyana arabenga, njyana. Ndagucyura. Ako mfite ari umuhoro nindusinda. Hako se viye muri ubwo. Hari utwenzeho mu nzira, turakugwanisha. Neza. Tujye kunywa. Muri ubwo gutya njyewe nawe tuzatandukanwa n'urupfu. Tujye kunywa. Kuko njyewe ndagukunda. Urankundaga mwuzukuru sha, nzakugabira. Ubundi. Nzakugabira yanga ifite umurizo muremure, imwe igendeka hejuru mu rubariro. Kwitura iki koko mubyeyi? Mwana wawe, ndagukunda pe. Mana we. Arabenga. Dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda. Umva rero shaho umwuzukuru, mwuzukuruza, hariya hari ibishomeri, ntabwo yashomeye. Utari kubivuga neza. Abakene harimo n'abazungu. Twe rero njya twajya kunywa guriya mwenya, aba nabo rwose nubwo bo bimbwa bona bimbwa z'umuryango. Ni uriya muzungu nawe tumujyane, nawe ashomeraga. Ntabwo njye narinzi ngo nitwe dusiga turambara amakoti gari guta amabango, kumbe n'abazungu baba baratse pe. Abakene b'abazungu baribaga no kwiba, abazungu nabo barashomeraga. Ubu ibintu byarakomeye, mureke uno muzungu rwose nagenda njya gufata umwenya, nindagiza ngo umusome nanjye ubundi njye ifoto ndi kuvuga ati koko nanywanye n'umuzungu inzoga. Ariko mureke kumurasa umwana, umuzungu yari umukire, nuko u Rwanda rwazanye ibintu ngo corona, niyo mpamvu, ariko Niyihangane. Reka nza ahubwo tugende. Twebwe muturabure. Agasaga manika ko ndi kubona gaba gatirengagije, ntabwo turajya gusanga rurago. Undi mugiye. Kazungu niyo nawe washomeye, ngo tujyanye kuvumbira gasigisi ba muhungu wanjye. Ibintu bya gasigisi yakumva ko ari gatandatu, bamubwira ati jye kumuvumbira akabiya, ariko agiye. Uva mwereke babwire. Umuzungu mbere yari bose mumuraseho cyane, ahubwo twebwe mutujyane mutuvumbishe, natwe tuzabamenya n'ejo bundi imipaka nifungura ibintu bizaba bimeze neza. Muhungu wanjye yahishije. Icyo nzi cyo ndabanyima ku nzoga. Ahubwo niba Akundaga ntari inanga, ndamucurangira inzoga nyinshi tunywe, murangiza abana banjye n'umuzungu. Ahubwo n'uyu muzungu yababoneye, kuko icyo kintu ntabwo akizi. Ndakizi. Urabizi nawe. Ndakimuhereza akoremo. Ahubwo. Buriya uzi inzoga ya Nzigi wamufashe guheka ibitoki, yigeze ucukura urwina, wowe uramucurangira ugire ngo araguha inzoga ye. Uzisira muryaye. Niba ngo byasi kubura ise bivuze yuko inzoga ye ariyo guhereza umuryango. Surprise, motherfucker. Yicuye irabagwaga. Ariko rero Mamudi nawe hari ikintu utamenya, umubyeyi niyubahwe. Ibyo bintu ndabyumva, umubyeyi niyubahwe, ariko mwajya komereza amabiya yiwe wanjye, nta nubwo nabakurikira. Ni umwana wawe. Oya, mwewe muhaguruke murebane n'ukuntu turaza turi kwandika za nyuguti. Noneho buriya Muri kirenge kubavumbira. None se vie. Kirenge kubavumbira kwa muhungu wanjye, ndabanyima niyo kibazo. Igihe wanjye. Ngiye mu mubare. Ndamuka ndamuka mbuze inzoga mubwize ukuri. Ikibazo. Iyo nanga ntayo racura, ndajya kuyinywera. Ikibazo ntagarugwago. Ndajya kuyinywera. Inanga yanjye yitagaga imiziki, ndawukumva, ariko shawe. Ikibazo ntagarugwagwa. Ndajya kuyinywera, ndajya kuyinywera njyewe. Ikibazo hariya kwa Nzigi ndagarugwagwa rwabuzeyo. Ni rwose pe. Reka tugende. Rwose pe. Mudusige kwa. Dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda. Nsanira ko karabo ashyire mu nyana, ngendesha amano uniza agapantaro akubita kwiriya Santiago. Ndaha ndaha. Ubwo gutya twahashyitse. Ako mani nizere ko ndataha ndi gukata umunani. Yemwe mwiriwe, yemwe mwiriwe. Twiriwe se? Twiriwe, twiriwe. No. Niyo papa wawe ari anyere ku nzoga. Papa yavuze yuko nihagira umuntu uzavuga tuvuga yuko ndahuriye. Niyo mukuru mwana w'umwana wawe umukumbira ngo ndahuriyo, kandi nzi ko yahishije. Ndahuriye. Yahishije, akundaga inanga, yahishije ndahavaga mu rugo habuka ngo urebe nawe wumve, reka ngo urebe nawe wumve rwose. Akundaga inanga, ndagira ngo anyere ku nzoga mucurangire, dore ko akundaga imiziki nk'ifuku. Kuva kuri jana rwanda kintu mutuzaniye. Ariko rero nawe ufite imvugo mbi, mwana wanjye, ufite imvugo mbi. Be wanjye, tugende batwere inzoga wana, ibyo ngibyo birashoboka, muratwere. Mujye mwaza mwitonze namwe mujye Ve nose usanga bayimaze. Mugende wana. Uyu munsi ngo nta mikino, ntareba nabi ndamukoraho ibyo kuba nyamwi. Bondera ku nzoga yanjye, reka nyibike. No. Yo, mukomere mukomere. Bwana ni wewe. Nzigi bimeze bite? Twaraburanye. Kubona wipfumbase ngo upfumbase umuhanda. Nta mababa. Turashima. Muzungu nta. Murabura. Natwe twakubiswe abatipe tubona. Tumaze iminsi n'amezi 6 bandangiye hano kwa barakubiswe mani, iminsi yaradutwaye. Yaranze. Yaranze. None mutugendereye disi tutarahogora buno byaranze, amasaka yarabuze, ni kugira umuntu akame, ni ugutumiza mu Mombasa. Mbe mwana wanjye, bambwiye ko inzoga wahahureye kare zikaba zagiye, ni ukuvuga ngo inzoga ntabwo zaho zirashya mwana, kandi abo urimanaga. Ntabwo si isoko utaretse kukubeshya gutya, ejo mukanya se mbe n'abasengezi bikorerwa baruvuya. No. Ngasomaho mwana wanjye ko zavuye, ko byavuye mu biganza byanjye, nkaba nakubyaye ndi so wakubyaye mwana wanjye, nkamba inzoga nganywa. Ko si mwabagabo mwe kumujyaniraga indi imbere kurusha ibindi, buriya kumva ko nahishije ni ishyano, ndawundi wahisha atangewe. Oya pe, uwo n'uwababwiye yababeshye, ntabwo nahishije pe. Ahubwo mujyi no ruguru kwa nuza kwa Sendoki wasanga ari wowe wahishije. Si mwana wanjye, mwana wanjye wararwaye? Oh, naragwaye ndi wareba. Isi ko nagwaye ikintu muno mu kwako ndazi ubwoko bwacyo. Ariko kimereye nabi ni ukuri. Ai mwana wanjye, mwana wanjye, mwana wanjye, warenga urarenganye. Imisonga irateraga mu mutima ikazamuka yita. Kubanza burandi kubivuga mwumva biri. Ai mwana wararenganye mwana wanjye. Nasi ni kibyimba mwana wanjye. Mwana wanjye. Afu Reka ndebe mwana wanjye. Reka mwana wanjye. Reka kazungu umfashije bwangu. Mwana wanjye. Umfashije. Mwana mwana kwanza ararwaye. Nararwaye ntiwareba, mbese iki kintu kigihanya kiranzengereje ntiwareba, n'iri hinga ntabwo nigeze mbiba. Wamfasha si kuva ryari mwana wanjye? Ntabwo napfa kwibuka. Reka kwanza Utambwira ngo wakora, Kabanza kibintu. utambwira ngo Reka wakora, mukuru mwana wanjye. utambwira ngo wakora. Reka mukoreho ndi so wakubyaye. Ayiwe. Kwanza kwezi imbuto n'umugisha. Imana, utambwira ngo wakoraho. Ndakoraho mwana wanjye. Reka kuba rero arakurangira Baza ariko umuti ibyimba wowe. yewe. Baza ariko ibyimba Ayiwe, yewe. utambwira ngo Reka mukande. Reka mukande. Reka mukande. Niba ari gutaka, niba ari gutaka, ahubwo arabaye. Barebe gutara. Reka reka mwana. Reka reka mwana akire. Ni ikibyimba. Gutara ababaye. Gutara ababaye pe. Umusonga mu mutima we. Yaduhishe ari kwigwarishwa kugira ngo tugende, nitumara kugenda gusigara ari babasengezi twahuye nabo bari bavuze ko bavuye uburwayi. Twabona iyo ari inzoga yahishe. Umva, yino ni inzoga ahishe, ariko tugiye kugenda, tugiye kugenda. Umva, uyinywe wenyine nishaka. Mwana wanjye ndamuzi ni igisambo. Get over here! Nibwo ndanywe ndukata 17 igihe inanga ndayinywera. Inanga nitaye nje kwinywera. Nitaye nje kwinywera. Tugende tugende. Ubwo gutazira twakire rero. Ariko iki kigabo Cyari kibagenda ni ukunywa ndabamagenda. Yego twabonye ntabwo kayo. Murahisha ngo ntabwo mwahishije. Muzanaga n'abazungu njogu. Quad! Kunywa izi uzanywa n'iziyenze. Bandeye n'icyaka. Nabarara. Tayiwe bandenze n'icyaka. Ariko nanjye mbe naba neza. Ubu sizakabago. And beyond! Ubwo biragarutse. None ndabibwiza ukuri, ndabibwiza. Reka mbareke none basange ndi kunywa bahe zambeteze. Ni ukuri uriya mwana wawe aratubeshya, iriya ni inzoga, ahubwo wowe yakubeshye ngo ni ikibyimba. Yamutuburiye. Yagutuburiye. Nanizi ko mwana wanjye ari igisambo ku nzu. Noneho reka mwe wowe genda umuneke gutya ko twagiye, sibyo? Wowe tuturabura wowe nyere gerayo gerayo gerayo. Genda bucece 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 buhoro buhoro. Genda buhoro ucunge. Maze undebere gusa wewe. Ureko ari inzoga. Sokuru genda reka nze njye kukurebera icyo cyaka ndiko gitaha. Yego mwana wanjye. Yego mwana. Nyaruka nyaruka. Ucunge. Sokuru musa bariko Rahira. Nundira mwana wanjye sha. Yego sha. Bari kunywa muhungu. Bari kunywa sha. Mwana wanjye isamba ku nzoga. Ariko ni njyewe kwigarinda. Umva ngukwiye kuza unganura amaso gutyo ntikwiye kuzaza. Sinakubwiye umwana wawe inzoga ntabwo cyane. Urukunura amaso. Nguzane n'umuzungu Urukunura amaso. Reka twumve karungu. Mwese umuti cya kintu gise kimeneka. Ni inzoga mwana wa. Cyagiye. Gise kimeneka. Cyakibyimba kiriho. Gatwereke noneho igisebe. Nayize. Reka twumva kuko umwenya. Ni umuti. Rero njye sinywesha kumwe. Mbaye ngwereke. Mbaye ngo None se uyu musaza. Ariko sinone. Yesu wabyaye. Ntabwo Swa none kuyijyanye. Yesu wakubyaye ariko. Mutuze mutuze. Aka kantu aka mbishinge ku nda zanyu mwita mukaba. Hari akari mu nzu. Mwegere mwegere. Yego mada. Kamanze nakubita icyumvirizo. Madamu. Yego mada. Madamu. Karame mutware. Karame nawe. Ariko nakubwiye ko aya masaha uba ugomba kuryama. Nge isaha yo gukurikiza ni igeze. Ubyara indi nda isigaramo. Ambo. Bereze ka kantu nasize munsi y'ameza. Uze kwibuka n'ibiyiko ubwisane byombi hamwe bereza aba bantu nabo batagira mbese ndi umuntu. Ibiyiko. Tuzazirisha ibiyiko. Oya mbananze ko bahurizamo ikintu cyitwa injaba oya. Zizana ariko nanjye zana bari yaranje abantu b'abagabo. Ntabwo mbona kuriya mwagiye mpita mbiga kuriya mbe naza kubareba. Ntabwo sinzi igihe. Ngiye urabizi hano twaje n'umuzungu kuvumba. Urubyaro rwose ni urwawe. Kugeza kuri sarupongo bose n'abanjye. None buri umukuru ni uwo. Umukuru ni uri ariko uwo uyu nguyu gikundiro uwo. Uyu niwe ufite gikundiro. Ariko amazina yabo yose ntabwo mva kuyamenya kereka mbamagaye nyina akambereza agapapuro k'amavuko. Kumbe waranayibagiwe. None ufite gahunda yo kubyara abandi. Wabyaye ndahekana. Nguzajya ukuramo ngo bazajya avuka umwana ngo indirimo. Abyara indisigara. None se ko numva. Ako nzigi. Wakubwiye mwana wanjye, narakubwiye mwana wanjye. Bagiye kugira inama ngiye umushyitsi, sibyo? Abandi bafite umuvuduko mu iterambere nabo bafite umuvuduko mu kubyara abana benshi. Kubaza uzi ko abantu bose corona nibajyana wowe n'urubyaro rwawe muzasigara ndore ko mwiwe ntayo mwari mwagira. Kogira ngo hafi. Uzikogira ngo Arsenal yaguhaye ubutumire bwo kubyara abakinnyi bazayikinira mu gikombe cy'isi. Ngiye kuzayikora ipe aba bose basanze abatoza bajye babengera kandi ugasa n'aka ngaka. Oya bagiye kukuzanira ibyawe soko. Uretse ibyawe ariko nawe utazaba igisambo. Ujye urareka. Sokuru isuku kubyara ako kantu hamagara madamu akazana dukubona. Ngo madamu we. Karame. Muri ibyo nagutumye sana hano. Nta bagabo mwe rero gutya teguriye gose mwihangane mutujye uko turi gose. No no no. Bateguye pe mwihangane. None tuno ni igembo cy'abadakora. Ni igembo cy'abadakora. Ndahongora mwana wa. Mwihangane. Wakubyaye ngagucira injura kuri kuva muri gahoro muri gakoco ngakureba ngakugendaho cyane mwana wanjye ibintu bimbaye ngo ndagukoraga. Mwihangane gose. Mama ni ibiki ikorerwa ntabwo. Indero nyandero no ihangane gose. None singiye kurya indero metiriza metiriza. Mwana wa ubwo urazaze. Ubwo urahaze. Ubwo urahaze. Iyo ngiye nkaba nabijya ndakamara zuzingo ubwo urahaze. Nano murahaze. Bitanu biha abana bawe ndi kubona ufite na APR. Murore ndi kubona ufite abana bashobora. Reba. Reba reba. Turabyiniye. Mwana wa. Mwana wa. Utu tuntu sibyo shaka mwana wa genda tubike muraturarira sibyo mubike mu nzu muraturarira muri igisambo mwana wa uza ewe uzanicwa n'inzara wowe mwembe heze mubyange biriya bintu bigera isoko byanjye. Biriya bintu. Ako si uri kubona twabaye Ibitenge inkoko nabyo. ziri kugaburira burandi. Bijya nimugoroba sha. Akoze ubundi Nzigi. Ndisakubye mwana. Uyu musaza agukubitiyeho umuziki basohotuma agenda asomyeho ra. Ariko ubundi viye ni ukuri. Nta gaciro byibuze. Atwimye inzoga. Reka. Ndamfashe mwana. Ngufasha viye. Gucurangire. Shyiramo iyo, shyiramo iyo beat, shyiramo iyo. Gucurangire umve ku nzoga, nawe umuzungu nawe anyweho, nawe namuzanye. Aho umuzungu ndabwa ndeba. Inzoga yayibuze, ahubwo mucurangire yumve Wowe umuziki. curanga. Sha, komenya hano twajya akazi. Niyo twarya akazi kuri kabisa. Tangiye kujya muri mood rero. Fata ku muziki. Yewe. Fata ku mavuta. Muziki wa Ino nzoga, inzoga iraryoshye, inzoga rwabitoke maze kuyinywa yego mu gitaramo. Asome gake ariko mwana. Inzoga iraryoshye mu gitaramo, mu biganiro. Ntabwo tutansomesha. Oya, niba ari bitaba. Simya ko gahinda kawugenda. Simya ko gahinda ugenda. No, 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 no. Garagi. Mujye muyagendesha inda gake. Kanjwange abana banjye babyine kandi bishimye kumarura inanga n'umudodo. Munjani arabenga, njyanishaje arabenga, utari shoferi arabenga, gitifu arabenga.